ibihe turimo birakomeye buri muntu wese ahari ndakeka ko buri wese mu rwego arimo ubu abaturage bahanze buri wese amaso abaturage bahanze amaso muri iki gihe perezida wa repubulika na guverinoma y'abatabazi uru rwego ruri rugiyeho ndakeka ko ruje ruze kunganira izo nzego zombi zariho namwe mwerewe abadepite mumenye yuko abaturage ari mwe bahanze amaso ari mwe bari bategereje ngo barebe kuko niba hari icyo muza kongeraho nzi irorera ubwo mu gihe cyose yiyoboye minisiteri y'ibikorwa remezo afatanyije n'abandi bantu bo mu kazu yagiye yimura ibikorwa byagombaga cyangwa se byabaga bigenewe kujya mu tundi duce dutandukanye tw'igihugu bikayobywa bikajyanwa mu majyaruguru y'igihugu ahavugaga benshi muri abo bayobozi ingero zizwi muri politiki yo kuyobya ibikorwa by'iterambere bikajyanwa mu duce twa gisenyi na ruhengeri bikavanwa mu duce twari dutuyemo abatutsi harimo aho imihanda ya kaburimbo yambuwe harimo umuhanda wa kigali nyamata waganaga i bugesera umuhanda wagegwa mu mujyi wa nyanza uvuye ku muhanda munini wa kigali butari ahitwa bigega ndetse n'umuhanda wa kigali ikibuye nawe w'iyubakwa ryawo ryahurijwemo kenshi cyane utu duce twose twahurwaga kuba twarabagamo abatutsi ikindi nzira yoseph yakoze afatanyije na zigira nyirazo porote bakoresheje imbaraga zabo bari bafite bahurizamo iyubakwa ry'ishuri rya Izayi ryagombaga gushyirwa ikaduha muri gikongoro maze ryimurirwa i busogo muri ruhengera aho bombi bavukaga nuko ryubatswe ryitwa izayi y'ubusogo kuvana izayi ikaduha nta kindi byakorewe uretse ko kaduha kari agace kari gatuwe n'abatutsi kandi inzira rero umuntu wisanga cyane kwa perezida habyarimana kuko nk'ubwo iyo nzira niba ateguye mu ngamba yo gushakira umukobwa wa perezida habyarimana ari we jean habyarimana bamushakira umugabo nyuma yaho yari amaze kubyarira mu rugo umwanditsi w'umwongereza witwa indi rwerisi mu gitabo cya sitepudi ni blad akazu andi de agitegiti ofu rwanda ni jenoside agensi de yasohoye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi iyanditse ko Jeanne habyarimana indarera yitewe n'umusore w'umututsi ako kanya umuryango habyarimana wacitsemo igikuba kubona umukobwa wawe agiye kubyarana n'umututsi rero bigizwe n'uruhare na nyina umubyara agatakanze Habyarimana jean habyarimana yahoheje umufaransa kubyarira uyu mwana mu Bufaransa nibwo joseph nziyorera yazanye igitekerezo cyo gushakira Jeanne habyarimana umugabo ni uko nguko witwa rufonse ntirivamunda waje kuba umugabo we yaje kuko uyu ntirivamunda umuhuta uba wavukaga mu ruhengeri akaba ari umuhungu wa gaspari munyamp umugabo w'umucuruzi n'umuherewe ko wakomokaga mu ruhengeri uyu rero rwose yaranyuze amarangamutima ya gata akanzuge kuba yamubera umukwe mu bukwe bw'aho bombi joseph nziyorera ni we wari iruhande rwa alphonse ntiriva mu nda kuko nyine icyo gihe yabaye ipari we ibi rero kandi biri mu byaha icyubahiro n'ikuzo ridasanzwe uyu muryango wa habyarimana n'akazu muri rusange maze joseph nziyorera aba joseph nziyorera kugeza ahubwo yaba agasa n'ugenzura amafaranga y'igihugu yose ari mu bikorwa remezo akayakusanya akayakoresha uko ashaka kurya rumwe mu bagabo bo mu butegetsi bwa habyarimana bakoresheje ibirori byo kwishimira kuzuza miliyari y'amanyarwanda ayo yari amafaranga menshi cyane kuba yatungwa n'umuntu umwe mu bihe bye TV mu rwanda kugira ngo jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi wa kenda mirongo icyenda na kane ishohoke ku kigero isi yose yimenyeho nuko teguye igihe kirekire ndetse ikanashyirwa mu bikorwa ku kigero kiri hejuru ni mu bukangurambaga buhambaye kandi ntagereranywa bwakozwe mu gihugu cyose ibikorwa byo kwitegura no kwishyira mu bikorwa nabyo ntibyikoze ahubwo byaratunganyijwe bishyirwa ku murongo ndetse binayorwa n'ishyaka rya di mirind ryari ku butegetsi mu rwanda mu gihe cya jenoside mu mwaka w'igihumbi kimwe kenda iri rikaba ryarashinzwe na perezida habyarimana juvenal mu mwaka w'igihumbi kimwe kenda mirongo irindwi na gatanu iri rero nyuma y'imyaka cumi n'icyenda niryo ryagejeje u rwanda mu kintu kibi cyayo mu mateka y'isi cya jenoside yakorewe aba batutsi wa iyi mirind twayivuzeho mu biganiro byacu byatambutse wasubira inyuma ukayumva niba utarigeze uyikurikirana gusa n'ubu rero tugiye kongera kuyigarukaho ariko nanone tujyiye kuvuga bamwe mu barabayobozi bayo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi bagiye imbere y'abandi barwanashyaka bira ishyaka bari kumwe n'abandi bahutobahiza ngo bari bahuriye muri hoti upawa maze binjira muri jenoside yakorewe abatutsi bafite umugambi wo kubatsembaho burundu abo tujyiye kuvugaho ni abari abayobozi bakuru b'ishyaka rya emerende ari we wari perezida waryo ku rwego rw'igihugu ni yanagira umhatse matayo wari vise perezida Karemera ndetse n'uwari umunyamabanga mukuru waryo joseph nzirorera abatugiye kubagarukaho ndetse byihariye uruhare rwabo mu gutsemba abatutsi nuko byabagendagiye nyuma y'uko jenoside bateguye bakanashyira mu bikorwa ihagaritswe n'ingabo za arap inkotanyi iyi ni intsinzi tivi iki kiganiro mu kumva bakibateguriye n'ibizima na christian naho igihe ugiye kukibagezaho nitwike safari mbahaye ikaze intera hamwe rero rwari urubyiruko rw'ishyaka ariko shah uza uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi udakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica impuharekamere kuri ngirumpatse matayo uyu ngirumpatse matayo yavutse tariki cumi n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo itatu n'icyenda avukira mu cyaro kuri kominitare muri perezida ya kigali ubu ni mu karere ka rulindo uyu yavukaga mu muryango w'abana cumi na batanu rero yize amashuri ye abanza itare amaze kuyarangiza akomeje mu iseminaryo nto y'i kabgayi muri icyo gihe byari bigoranye kubona amashuri akomeye atari ya yakiriza gatolika areko rwose ntiyabashije kurangiza muri iyi seminari ahubwo yakomeje amasomo yo mu ishuri ryitiriwe mutagatifu paul ryari bukavu muri congo mbere y'icyo gihe uri muri repubulika iharanira demokarasi ya congo muri iri shuri havangamye ubushobozi mu bijyanye n'amategeko mu mwaka w'igihumbi wa cyenda mirongo itandatu na kabiri matanyi yatangiye gukora nka sosite mu bushinjacyaha bukuru bwa repubulika i kigali akiri mu iseminariumu kabgayi matongira umwatsi yibonaga cyane mu bijyanye no kuririmba ndetse no gucuranga yarabikundaga cyane uretse ko byari n'impano ye rwose yaranabishoboye muri aya mashuri yombi yaba ikabwiye ndetse n'ibikavu yize yahuriye na benshi ariko hari umwe ngira ngo ntimuze kwibagirwa ari we habyarimana amurushaga hafi imyaka ibiri kuko yari yaravutse tariki ya munani z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'igihumbi wa genda mirongo itatu na karindwi wavukira irambura muri perezida ya gisenyi abo basore bombi bari bakiri bato ubwo bari mu mashuri yisumbuye basa n'aho batari bafite igitekerezo cy'ukuntu mu myaka mirongo ine yari igiye gukurikiraho bari bagiye gusenya igihugu cyababye bakagisigira amateka asharira jenoside yakorewe abatutsi ku buryo isi yari kuzatangarira umuvuduko uwo mugambi wateguwemo ndetse ukanashyirwa mu bikorwa bigizwemo uruhare n'aba basore ubwo matongero mpatsi yatangiraga imirimo y'ububyi y'amategeko icyo gihe juvenal habyarimana nawe yari amaze kurangiza amasomo ya gisirikare mu ishuri rya gisirikare i kigali éclair de suz official de kigali ahita anakomereriza mu bijyanye n'umwuga we wa gisirikare aho nawe yazamukaga mu mapetu ubudahagarara icyo gihe rero umwaka mu mwaka na kabiri, yeru umusirikare utangaga icyizere mu ubu bari bari kumwe mu ijoro rya tariki ya kane rishyira itariki ya gatanu z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi na cnda mirongo irindwi na gatatu jenare major juvenal habyarimana afashijwe n'abandi basirikare bakuru icumi bari biyumbeye mu itsinda ry'isi inshuti z'uwa gatanu nyakanga rikamahade disenkejuye yaharetse ubutegetsi bwa perezida kayibanda gregoire maze atangiza ubundi bwiswe repubulika ya kabiri akimara gufata ubutegetsi yaseye buka inshuti ye akerangira umpatse matayo maze amugira ambasaderi uhagarariye u rwanda ya disabeba muri aho yamaze imyaka itanu akora ku kazi mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo irindwi n'umunani yorongeye ahabwa izindi nshingano nk'izo zo guhagararira u rwanda mu budage mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo inani na kabiri ngira mato akomeje amasomo muri univerisite ya sitaraziburuo mu bufaransa aho yaragiye kuminuza mu by'amategeko muri iyi kaminuza havanye impamyabushobozi ihanitse mu mategeko phd hari mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo inani na gatanu ubwo yagarukaga mu rwanda ahese agirwa umujyanama wa perezida juvenal habyarimana mu bijyanye n'imibandire n'amah nubwo yari amaze igihe mu mahanga hari ikintu atari yareba njye nko kuririmba no gucuranga kuko yakomeje kuba umuririmbo ukomeye muri korari do kigali wo muri kizagaturika kuri iyi ngingo kuba umuririmbo muri Korali do kigali ngira umataye rwose arihariye kuko mu mateka y’iyi y'ikorari asobanutse wese kuko amataye y'igikorari n'umwe mu bashinze korali ndetse n'umwe mu bantu bayihimbira indirimbo nyinshi kandi zamenyekanye zirimo umushumbushagawe inganjingabe za singi zuhoraho uruhanga n'izindi zitandukanye nyuma ya mu mwaka wa 1990 yeretse ku mujyana mu perezida mu by'imibane n'amahanga ahita agirwa umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ubwishingizi sonarwa aha muri iki kigo yaranzwe no kudakunda abatutsi bakoragamo ubwabyo binagaragarira mu mibare y'abatutsi bahakoraga mu gihe mato yategekaga iki kigo kuko nk'ubwo mu bakozi magana itatu bakoraga muri sonarwa makumyabiri na barindwi niba abatutsi gusa rwose yarimwe mu bayobozi b'ibigo bashingira ku irondabwoko n'irondakariri by'umwihariko muri politiki ya leta yitwa nk'umuntu wiza amategeko nyuma perezida habyarimana yamukuye muri sonarwo amujyana kuyobora ministeri y'ubutabera aho ubwo ari muri iyi minisiteri y'ubutabera uyingir umatse mata yirengagije nkana inshingano ze zo gutanga ubutabera ku baturage bari bamufitiye icizere byumeharika abantu bakorewe ubwicanyi mu bico bitandukanye by'igihugu nyumuchewi ariko byumwharika ubwicanyi bwakorewe abatutsi mu kwezi kwa mwaka u aka mu bugesera bwahitanye abatutsi basaga 02 aik gitangaje kikanabazan'ubuyo nta muntu numwe wigeze agezwe imbere y'ubutabera ashinjwa kuba yarisha abatutsi kubasahura ibyabo cyangwa kubasenyera ibi byose byari mu nshingano za minisitiri w'ubutabera ariko kubera ingengabitekerezo yari yarabaso uyu mugabo nta cyo yari kubikoraho kuko ngo abatutsi kandi bataragombaga kubaho ndetse ubwo yahaye amategeko baporokireri kudakurikirana ibyo bintu ndetse rwose n'abahanyanyeje bagatangira iperereza yagiye abimura kuri we gupfa ko abatutsi nt'icyari kintu cyo gutaho umwanya rwose nyuma uyu mugabo yavuye kuyobora minisiteri y'ubutabera igihe yashyirwaga hoiyari ihuriyemo mrnid n'amashyaka ya mdr pcide pr pedesenandi atandukanye ataravugaga rumwe na emerenide noneho ubu mujyanama mukuru w'ishyaka ryari ku butegetsi rya emerenide mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na gatatu uyu mugabo ngira umfatamu atoye atorewe kuba perezida wa emerenide asimbuye habyarimana juvenal kuri uwo mwanya uriho urana ashinzira ishyaka mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo irindwi na gatanu matongira umfatamu amaze kugirwa perezida wa emerenide yahindutse umugabo w'ububasha bwihariye nk'umuntu warukuriye ishyaka ryari ku butegetsi aho mu byo yakoze akigera ku mwanya wo kuyobora k ni ugukora ibishoboka byose agatampamira ndetse akanarwanya ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano yarusha ku kiguzi cyose byari kumusaba ndetse ashyira ku gitutu perezida habyarimana cyo kutayasinya ariko nahasinyongera umpatse Matayo na habyarimana bafatanyije mu guhimba imigambi yo gucamo ibica amashyaka muri gahunda yo gushyiraho aho mu mashyaka ataravugaga rumwe na emerinide uyongera umpatse matoya ahise ahinduka perezida w'ikirenga w'interahamwe akimara kugirwa perezida wa emerinide ahise akora ibishoboka byose ashakira interahamwe intwaro zirimo imbunda zigezweho za gernade n'ibindi bitandukanye kandi yakomeje politiki zose zo gutoza intera nk'uko zari zaratangijwe na perezida habyarimana kandi umurongo wa habyarimana wo gutegura jenoside no kuyigerageza yarawukomeje byinshi ku bikorwa bya ngira umpatse mato yo mu gutegurwa kwa jenoside byagarutsweho byihariye nituratse inze uyu wiswe jean pierre waje guha amakuru reto na janari romero daleri umunyekanada w'ibaraga ingabo za minwa zari mu rwanda mu buhamya uyu jean pierre yahaye daleri byose byagaragazaga ko eminine darerima itegura jenoside ndetse by'umwihariko mu guha ibikenewe byose interamwe zari ku kigero cyo kwica abatutsi benshi mu kanya gato kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane byose mu gushyira buri kintu ku mwanya wacyo kugira ngo jenoside zakorwe mu buryo yabishakagamo mu kwezi kwa kane mu mwaka w'igihumbi magana cyenda habyarimana ubwo yari kuva kwizima izima none gushyira amasezerano yarusha mu bikorwa ngira umpatse mato yewe igice cy'abanyapolitiki bo muri emelenide bagaragariza perezida habyarimana ko batari bamushyigikiye muri icyo cyerekezo ibi bitekerezo byangira umwatsi yarabihuje na koroneli teonesite bagosora buriyoboye igice cy'abasirikari nabo batari bashyigikiye igitekerezo cyo gushyira mu bikorwa amasezerano yarusha ndetse aya matsinda yombi y'abanyapolitiki n'abasirikari yiyongereyeho abandi bari mu kazu bari bayobowe na gatakanziga habyarimana umugore wa perezida habyarimana ndetse na musaza wo zigira nyirazo porote nibo bafashe umwanzuro wo kurasa indege perezida habyarimana mu rwego rwo kuzimya burundu mugambi wo gushyira mu bikorwa y’amahoro yarusha iki gitero ki kimaze kugabwa ku ndege ya perezida habyariman kikanamuhitana ngirumpatse matahese akoranya abarwanashyaka bose ba mrd yayoboraga barimo hamwe ubwo bose biroha muri jenoside ze bema as koyumt a nuwatangaga amabwiriza o ku rwego rwo hejuru rwo gukora jenoside ndetse kandi yakomeje kuyobora genocide kugeza ubw'ingabo za rp inkotanyi zatsindaga intambara yo kubuhura igihugu zikanahagarika genocide izi nkotanyi zakoze y'umuravu hambaye no mu ishusho y'intwari n'abatabazi ntageawa mu kwezi kwa arindwi mu na kane na nawe kimwe n'abandi baenosidei na we ahungira mu gihugu cya m hamat mato yahakomereje ibikorwa byo gupfobya no guhakana jenoside yariyaragizemo uruhare mu gukora ndetse kandi yahayoboreye ishami rya ldl ryo muri iki gihugu cya mari ishyaka ryashingiwe mu nkambi ya mugunga muri kongo mu mwaka na gatanu rishingwa mu nyungu za bajenosideri zarimo gupfobya no guhakana jenoside ndetse no guharanira ko abo ba jenoside batagezwa imbere y'ubutabera ariko nyuma yaho urukiko mpuzamahanga mpana bya rwashyiru rwanda rutangiye gushakishiriza abayigizemo uruhare uyu nawe yaracecetse ahubwo atangira kwihishahisha ariko ntibyamuhira kuko byarangiye afashwe tariki ya cumi na karindwi z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo cyenda n'umunani ahita yoherezwa yarusha ku rukiko mpuzamahanga mpana bya u rwanda iCT ara aho nyine yagombaga kuburanishirizwa Nahamagaye abakozi bacu ba mumaperefegitura ngo bazabivugane n'abaperezida ba emmanuel nde mu maperefegitura dufite uburyo tuzabafasha ndashaka kandi ntagomba kuvuga hano ku buryo mu kwezi kwa karindwi interahamwe zizaba ziri hose TV wa kabiri tugaruko ni Edouard Karemera wari vice president wa MNND ubwo kabiri nawe wari wungirije matayo ngira umpatsi uyu Karemera Edouard yavutse tariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 1951 avukira mu cyazo ari komini mwendo mu cyazo ari ya Kibuye. uyu mugabo w'umunya politike mu kwezi kwa gatano mu mwaka wa 1987 yagizwe ministre wa Rushinzwe imikoranire y'inzego za leta nyuma mu mwaka wa 1993 yabaye vice president wa MNND ni mu gihe nyine habagaho impinduka muri iryo shyaka ubwo perezida habyarimana avuga ku bibazo bwaryo agasimburwa na ngira umpatse matayo nyuma y'urupfu rwa perezida habyarimana karemera eduward yagizwe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komini mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo icyenda na kane ariko na mbere y'uko agirwa minisitiri n'undi yagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko muri perezida yavukagamo yakiwe nko muri komini mwindo uyu rero mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi ubwi ngubu za arapi inkotanyi zahagarikaga jenoside ahungira muri togo aho yakoreye ibikorwa byinshi byarimo guhagararira ishyaka rya eride muri togo gusa kimwe n'abandi benshi nawe kwisha burundu ntibyamukundiye kuko ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda n'umunani yatawe muri yombi akohererezwa ku rukiko mpuzamahanga mpah na byo rwashyiriweho u rwanda yarushajya kuburanishwa ubu gatatu ni uwo twagarutseho uyu munsi n'inzira yohereza forumu nyamabanga mukuru w'ishyaka rya uyu nzira rero yavutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu avukira mu cyazo ariko minni mukingo muri perezida ruhengeri nawe kimwe n'abandi bake bo mu bihe byabashije kujya mu ishuri maze kuba imyaka makumyabiri n'itanu y'amavuko ubwo ni mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatanu nibwo yabonye impamyabushobozi y'icyiciro cya kabiri cya kabinoza avanye muri kaminuza nkuru y'u rwanda mu bijyanye n'ubwubatsi cyangwa se sivo enjeniyaringi nk'umuntu wari urangije ishuri kandi ubutegetsi bwarigaruriwe icyo uba birimo ubwo mu mwaka ukurikiyeho mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo irindwi na gatandatu uyu nzi rero ejo heza agirwa umuyobozi mukuru w'ishami ryo kubaka imihanda muri minisiteri y'ibikorwa remezo uyu mwanya nzi rero yarashyizwemo wari umwe mu yabonaga ingengo y'imari nini cyane ndetse na za kontraza kataraboneka zatumaga wowe umuntu muri bake cyane mu gihugu bakoraga ku mafaranga menshi nyuma y'igihe ari kuri uyu mwanya mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani nzi rero yinjiye muri guverinoma ari minisitiri mu biro bya perezida wa repubulika ariko abigeze mu rimwe yahawe kuyobora minisiteri y'ibikorwa remezo ndetse no kuyagiye ihinduka kenshi inakorerwamo n'ibijyanye n'ingufu ndetse n'amazi uyu mugabo niwe kenshi wajya wayobora imishinga migari yo kubaka ibyo bikorwa remezo kandi kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe cyenda mirongo inani na rimwe nzi yoroheye zefaya nabaye umudepite wa emerenide kugeza mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani n'icyenda nanone kuva ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo inani na gatatu uyu nzira yatorerewe kujya muri komite santarare iyi kabisa naho rwa rwego rw'ububasha ntagereranywa mu gihugu cyose ku buryo ari rwo rwafataga ibyemezo byose bikabona kujyanwa muri guverinoma gushyirwa mu bikorwa ariko imirongo migari na politiki byose byacurirwaga aha ngaha muri iyi komite iki kinyacumi cyose cy'igihumbi magana cyenda mirongo inani cyahinduye izo funzirorera umugabo ukomeye wari ufite ububasha bwo kugufasha icyo ashaka cyose mu gihugu ku buryo zimwe mu mbaraga nziro rero afite zabarizwaga ku bantu bake cyane mu gihugu mu muryango wa habyarimana ndetse n'umugore we agatakanziga habyarimana ariko nanone izi zose n'ububasha nzirorera rero yabikishaga ubucuti bw'iherere afitanye na zigira nyirazo bakundaga kwita mensiye zedi kubera umuntu wa hafi wuyu zigira nyirazo porote wari musaza wa gatakanzwe habyara imana byamugeraga umuntu udakorwaho mu gihugu kuko uyo nyine nzirorera yavukaga muri perefegitura ya ruhengeri yiyoborwaga n'uyu zigira nyirazo porote kubera byinshi yakoreshaga mu bubasha bwe nzirorera rero byamworoheye kumenyekana cyane kubera benshi bamwegeraga bashaka ko abafasha muri za serivisi nyinshi zitandukanye byihariye yagiranye ubushuti n'abasirikare bakuru bavugaga muri prefeture wa gisenyi na ruhengeri abenshi nyine bari no mu kazu nzirorera ubwe mu gihe cyose yiyoboye minisiteri y'ibikorwa remezo afatanyije n'abandi bantu bo mu kazu yagiye yimura ibikorwa byagombaga cyangwa se byabaga bigenewe kujya mu tundi duce dutandukanye tw'igihugu bikayobywa bikajyanwa mu majyaruguru y'igihugu ahavugaga benshi muri abo bayobozi ingero zizwi muri politiki yo kuyobya ibikorwa by'iterambere bikajyanwa mu duce twa gisenyi na ruhengeri bikavanwa mu duce twari dutuyemo abatutsi harimo ya kaburimbo yambuwe hari mu muhanda wa kigali nyamata waganaga i bugesera umuhanda mu umujyi wa nyanza uvuye ku muhanda munini wa kigali butari ahitwa bigega ndetse n'umuhanda wa kigali kibuye nawe iyubakwa ryawo ryahurijwemo kenshi cyane utu duce twose twahurwaga kuba twarabagamo abatutsi ikindi nzira yoseph yakoze afatanyije na zigira nyirazo porote bakoresheje imbaraga zabo bari bafite borizamo iyubakwa ry'ishuri rya izayi ryagombaga gushyirwa ikaduha muri gikongoro maze ryimurirwa i busogo muri ruhengera aho bombi bavukaga ni uko ryubatswe ryitwa izayi i kuvana izayi ikaduha nta kindi byakorewe uretse ko kaduha kari agace kari gatuwe n'abatutsi kandi nzirorera rero umuntu wisanga cyane kwa perezida habyarimana kuko nk'ubwo iyo nzirorera niwateguye umugambi wo gushakira umukobwa perezida habyarimana ari we jean habyarimana bamushakira umugabo nyuma y'aho yari amaze kubyarira mu rugo umwanditsi w'umwongereza witwa andrew wellis mu gitabo cye step dneblood akazu and the architects of rwanda n genocide against the tutsy yasohoye mu mwaka 2019 iyanditse ko Jeanne habyarimana ndarela yitewe n'umusore w'umututsi ako kanya umuryango habyarimana wacitsemo igikuba kubona umukobwa wawe agiye kubyarana n'umututsi rero bigizwe n'uruhare na nyina umubyara agatakanze Habyarimana jean habyarimana yahoheje umufaransa kubyarira uyu mwana mu Bufaransa nibwo joseph nziyorera yazanye igitekerezo cyo gushakira Jeanne habyarimana umugabo ni uko nguko witwa rufonse ntirivamunda waje kuba umugabo we yaje kuko uyu ntirivamunda umuhuta uba wavukaga mu ruhengeri akaba ari umuhungu wa gaspari munyamp umugabo w'umucuruzi n'umuherewe ko wakomokaga mu ruhengeri uyu rero rwose yari yaranyuze amarangamutima ya gata kanziga kuba yamubera umukwe mu bukwe bw'aho bombi joseph nziyorera ni we wari iruhande rwa alphonse ntiriva mu nda kuko nyine icyo gihe yabaye ipari we ibi rero kandi biri mu byaha icyubahiro n'ikuzo ridasanzwe uyu muryango wa habyarimana n'akazu muri rusange maze joseph nziyorera aba joseph nziyorera kugeza ahubwo yaba agasa n'ugenzura amafaranga y'igihugu yose ari mu bikorwa remezo akayakusanya akayakoresha uko ashaka kuburyo riumwe mu bagabo bo mu butegetsi bwa habyarimana bakoresheje ibirore byo kwishimira kuzuza miliyari y'amanyarwanda ayo yari amafaranga ya menshi cyane kuba yatungwa n'umuntu umwe mu bihebye gusa icyo gihe josef nzuirorera ari umuntu ukomeye mu kazu kandi wavugaga ari kijyana kuva mu mwaka wa 1991 ubwo mnd yahinduraga gahunda yikareka kuba ishyaka rimwe rukumbi ahubwo ikinjira mu guhanganira abarwanashyaka ri kandi mashyaka yari kuvuka mdr psd pl nandi Nzirore Yosef yakomeje kuba umuntu wihariye mu bijyanye no kugira imbaraga mu gihugu. Guko inteko rusange cyakarya ya MND yateranye ku matariki ya gatatu ni yakani mu kwezi kwa karindwi mu mwaka wa 1993. Yatorewe kuba umunyamabanga mukuru wa MND aho yarasimbuye kuri uwo mwanya ngira matayo. Wenyine wari umaze gutorerwa ko perezida wa MND asimbuye perezida habyarimana nkuko twabigarutseho. Nzirore Yosef amaze kuba umunyamabanga mukuru wa MND yagumye kuba umuntu wa hafi wa perezida habyarimana bitandukanye na ngiro matse matayo suzugura shebuja ndetse kandi nziro yozefu yakomeje ko umuntu ukomeye wagenzuraga buri gikorwa ku kindi muri MLND ibi byamuhaye ubushobozi bwo gukoresha ubushobozi bwe mu gutegura no gushyira mu gikorwa genocide kuri abo batubutsi ariko none nubwo nziro yarebaye igihe kirekire mu bantu bashyigikiye perezida Habyarimana muri politiki ze z'igihe kirekire ariko ingenga bitekerezo yamubase ntiyigeze mwemerera gushyigikira perezida Habyarimana mu gushyira mu bikorwa ya yarusha ndetse bwe ku itariki ya kabiri kwa kane mu mwaka w'igihumbi yabwiye perezida Habyarimana imbere ya, ya Jacques Roger Bubu ko batazemerera perezida Habyarimana ko igikorwa yaramaze kwimeza cyo kwemera ko ibyashyizwe mu masezerano yarusha byubahirizwa iri jambo ryanzirora kuri benshi ni kimenyetso nta cyuko nta kabuza perezida Habyarimana yishwe n'abantu bahiza yi ngo nibatifuzaga aya masezerano ndetse kandi bashakaga gukora genocide nyuma y'urupfu rwa perezida Habyarimana uyu nzirora Joseph ari kumwe nangira umpatse matayo ndetse na Edouard Karimira bafatanyije na Colonel Tayoniste bagosora ndetse kandi na guverinoma y'abatabazi bayoboye abandi basigaye bose mu mugambi wa jenoside yo gutsemba abatutsi gusa uyu nzira rero kubona guverinoma y'abatabazi yese bibonamo amahirwe yo kuba perezida wa repubulika nk'inzozi ze z'ibihe byose niyo mpamvu tariki ka ya kane z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi magana aho guverinoma y'abatabazi yarahungiye ku gisenyi uyu nzira rero yakoze ibishoboka byose aba w'inteka w'inteko ishinga amategeko ariko ntibyamushobokeye kweguza guverinoma y'inzu wa kihunga b'iperezida kuko inkotanyi za arapeza harimo zitsinda fari maze we n'abandi ba jenoside ba barahunga maze iyi nteko ariyo we na nzirorera yajya gukorera mu buhungiro mu nkambi zari muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo gusa nyuma nzirorera yaje guhungira muri mbere mu gihe urukiko mpuzamahanga nkorabya rwakira u rwanda rwari rutangiye gushakisha abagize uruhare muri jenoside kuri abo batutsi gusa n'ubundi muri iki gihugu cya bene na ho josephe nzirorera yafatiwe tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi kimwe na cyenda mirongo cyenda n'umunani nawe jyanwe yarusha gucirirwa y'urubanza Aba bose rero bagejejwe yarusha muri Tanzania nkuko bafatanyije mu kuyobora Emerenide muri Jenoside, bahise banahurizwa hamwe mu rubanza rwabo aaburaniwausa utaaranira witwa ya yzfuza yaauye haiku na 20 zzeiusi iteasia usa abandi babiri wa basigaye aribonmatse aem bajegukatiwa a yabuundu'urugerko rwiremezo rwa ictr 2011 nyuma yo guhamwa n'ibyaha birimo icyaha cya jenoside kubera ibikorwa bayoboyemo interahamwe nk'abayobozi wazo b'ikirenga ndetse n'ibindi birimo iby'intambara ndetse muntu gusaba aba bombi barajuriye ariko tariki makumyabiri n'enye z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi na cumi na urugereko rw'ubujurire rushimangira icyo gihano cya burundu ndetse bahita bagiranwa gufungirwa muri senegali ari naho eduwari karemera yaguye tariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri muri abangaba bose ni matongero mpatse ufite imyaka mirongo inani n'itatu ari gukorera igihano cye muri senegali gusa aba bagabo batatu bihariye mu gutegura no gushyira jenoside mu bikorwa gusa ikizwi neza nuko amateka azahora abazaye amazina amaraso y'abatutsi ari ku biganza byabo ibyo kandi ntabwo amateka azabyibagirwa kuko ibyo bakoze ntibizibagirana yego ntabwo bizibagirana kuko bicishije abatutsi b’inzirakarengane kandi babatse mba batarobanuye kuva ku ruhinja rukivuka yewe n'urukiri mu nda ya nyina kugeza ku musaza rukukuri ndetse ntabwo bizibagirana ko basanya u rwanda ku kigero kitigeze kigerwaho n'undi uwo wese kuva rwabaho aha rero naho nsoroje iki kiganiro nshimira mwese twabanyasigaye naho utaba mu bindi biganiro byacu iyi ni insinstivi wowe bategurira iki kiganiro mwakurikiraga n'ib ntongi wa kibageza gahunda safari mwakoze cyane imana ibarinde